twongeye kubashima mu izina rya Yesu. Mwese muteze amatwi iki kiganiro ifunguro ry'uyu munsi. Imana yo mu ijuru yongere itugirire neza, yongere ibane natwe, yongere itwagure mu buryo bwose, mu mwuka, mu bugingo ndetse no mu mubiri. Imana idufashe cyane mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Uwiteka Imana ikomeye, Mana y'icyubahiro, twongeye guca bugufi imbere yawe Mwami mu izina rya Yesu. Turagusabye Mwami, wongere uze ubane natwe, wongere uze uvugane n'imitima yacu, wongere uze Mwami udutere inzara n'inyota yo kubana nawe, yo kuba mu bwihisho bwawe Mwami. Urakoze Yesu, urakoze kubana natwe, urakoze kutugirira neza Mwami. Ni mu izina rya Yesu dusenze, amen. Turacyari mu ijambo kuba mu bwihisho bwisumba byose. Ngo wowe wehoho nusenga ujye ujya mu cyumba cyawe ufungurugi, hanyuma wihererane n'Imana uri mu ijuru. Imana ibona ibyo ukora mu ibanga, iri bukugororere. Aya masezerano ari mu Zaburi 91 ntabwo ari amasezerano y'abantu bose, n'amasezerano y'abantu baba mu bwihisho bwisumba byose. Ngo uba mu bwihisho bwisumba byose azahama mu gicucu kihora kishobora byose. N'amasezerano y'abari mu bwihisho bwisumba byose, kandi ntabwo ari amasezerano y'abaza mu bwihisho bwisumba byose bakikozaho gato bakahita bagenda. Oya, n'amasezerano y'abaza bakaba kandi bakahatinda. Ntabwo bihagije kuza mu bwihisho bwisumba byose, bigusaba kuhaba. Ntabwo bihagije kuhaba, birasaba ko uhatinda kugira ngo aya masezerano yuko uzaba amoya ye izagutwikira, kandi amababa ye uzaba mu mababa yayo, bisaba yuko utinda mu kubaho kw'Imana. Bisaba yuko uba mu bwihisho bwisumba byose, nuhabe gusa, nukikozeho gusa ngo uhite uhava. Oya, bisaba ko uhaba kandi uhatinda kandi uhagume mu izina rya Yesu. Imana idufashe cyane, kandi Imana idushoboze mu bwihisho bwisumba byose. Niho tubonera imbaraga cyangwa se ububasha bwo kunesha icyaha. Icyaha n'igisa nacyo, icyaha kinini n'igitoya, niho tubona ububasha bwo kunesha icyaha. Mu bwihisho bwisumba byose niho tubona imbaraga zo kuba ubuzima bwa gikristo bufite ubutsinzi. Niho tuvanaho ubushobozi cyangwa se ububasha bwo kuba ubuzima bwa gikristo bufite ubushobozi cyangwa se bufite imbaraga. Imana idushoboze cyane. Mu bwihisho bwisumba byose niho tuvana imbaraga zo kuba icyo Imana ishaka ko tubakyo. Ari abantu benshi cyane babayeho ubuzima butari ubwabo. Imana itubabarire cyane. Ari abantu benshi cyane bariho ubuzima butari ubwabo, atari ubuzima Imana yageneye kuba. Ariko iyo uba mu bwihisho bwisumba byose, ukaba mu bwihisho, Imana igufasha kuba icyo Imana ishaka ko ubacyo. Ntabwo ari kuba icyo umuturanyi wawe ari. Abantu benshi tukunda kwigereranya n'abandi, ariko ntabwo twigereranya n'abandi, ntabwo dukora nk'abandi. Abanyarwanda babivuze neza ngo ingendo y'undi iravuna. Ni ukuvuga yuko uba icyo wowe Imana isi itarabaho yateganyijwe ko ugomba kubacyo. Imana idufashe cyane. Abantu abona umuntu acuruje iki kintu kikagenda, nawe agahita agenda agafata icyo kintu akaba ari cyo acuruza, atekereza yuko kubera ko uwundi yabikoze bikagenda nawe nuko. Oya, si uko bigenda. Iyo ubaye mu bwihisho bwisumba byose, uba icyo Imana ishaka kuba cyo. Ntabwo uba ukeneye kwigana abandi bantu, uba wowe ukavuga nkawe, ugakora nkawe, ukagenda nkawe, ukaba wowe. Ibyo rero bishobozwa no kuba mu bwihisho bwisumba byose. Ibyo bibaho ku muntu watinze mu bwihisho bwisumba byose. Ibyo biba ku muntu waramije akagenda akara
akatuza akaba mu bwihisho bwisumba byose. Imana ishimwe cyane. Twongeye kwibutsa yuko mu bwihisho sahano, mu bwihisho ntabwo ari ahantu ariko n'imiterere y'umutima wawe n'ahantu uburyo umutima wawe uteye n'uburyo umutima wawe uhagaze imbere y'Imana. Ntabwo ari kuba mu rusengero, kujya mu materaniro yose no kugira umwete. Mutanyumva nabi, kujya mu materaniro ni byiza, kandi ariho amavuta adasanzwe aboneka gusa mu materaniro. Ariko hamwe no kuba mu materaniro, ukwiriye kugira ubuzima bwawe bwite bw'amasengesho. Ukwiriye kugira amateraniro yawe bwite, wowe n'Imana yawe. Imana idufashe cyane. Abantu baryoherwa n'amasengesho ya groupe, amasengesho ya korale, ugasanga umuntu arimo gusenga cyane ariko adasenga yiherereye ubwe. Imana idufashe cyane, kandi Imana idushoboze. Aho niho hava imbaraga. Imana ishimwe cyane. Ari ibintu biboneka mu bwihisho bw'isumba byose. Uyu munsi turaganira ku kintu kimwe kiboneka mu bwihisho bw'isumba byose. Ikintu cya mbere kiboneka mu bwihisho bw'isumba byose nuko iyo wageze mu bwihisho bw'isumba byose uhita ugira umutima umenetse. Yesaya niwe wabonye Imana akahita avuga ngo oya, ndi umunyaminwa yanduye. Iyo ugeze mu kubaho k'Uwiteka, iyo ugeze aho Imana iri, uhita wibona wowe uko uteye mu by'ukuri. Petero, Yesu amaze gupfa yisubiriye kuroba amafi. Noneho Yesu aramubonekera aramubwira ngo bana bange, ese ari ikintu mwabonye? Baramubwira ngo ya, twakesheje ijoro ariko nta kintu twabonye. Barangije Yesu arababwira ngaho nimutere urushundura iburyo. Mutere urushundura, kandi bateye urushundura babona amafi menshi. Ako kanya Petero ahita agira ihishurirwa akavuga ngo uriya niwe mwami. Uriya ni mwami. Akahita yirukanka cyane, araza arapfukamira Yesu aramubwira ngo ntabwo nkwiriye. Ikintu cya mbere ubona iyo ugeze mu kubaho kw'Imana, uhita wibona wowe uko uteye, uhita ubona wowe uko umeze by'ukuri. Imana idufashe cyane. Umutima umenetse nicyo kintu kiranga umuntu watinze imbere y'Imana. Umutima umenetse nicyo kintu cya mbere kiranga umuntu wageze mu bwihisho bw'isumba byose, akahatinda Imana ikaza ikahamusanga akabana n'Imana. Ndabibutsa yuko umuntu mutatindanye ubushuti bwanyu ntibukomera. Imana idufashe cyane. Aho ngaho Imana iduha ubwenge. Ni ukuvuga yuko umuntu udahaye umwanya imibereho yose cyangwa imibanire yawe n'abantu, ubushuti bwose utahaye umwanya, ubwo bushuti ntutinda ntubaho. Imana idufashe cyane. Kandi ibyo nabyo no kumana ni nuko. Iyo utatindanye n'Imana, ushobora gusigara uri umukristo wo mu rusengero, uri umukristo wo mu itorero, ariko mu by'ukuri utari Imana yawe. Nawe utari ubwoko ku Mana. Imana itubabarire cyane, kandi Imana idufashe cyane. Ni ukuvuga ko umuntu imibanire yacu yose tugomba gushoramo umwanya. N'umwana wawe wibyariye, iyo utamuhaye umwanya ushobora gusanga ari umwana w'umuturanyi cyangwa se ari umwana w'umukozi. N'umubyeyi wawe iyo utamuhaye umwanya ushobora gusanga uwundi muntu atabyaye mu buryo bw'umubiri wamuhaye umwanya akarusha kuba umwana we kurusha wowe utamuhaye umwanya. Imana itufashe, kandi Imana itubabarire. Ugomba gufata umwanya ugahamagara umubyeyi wawe, nubwo mwaba mutarikiri kumwe, mutari ahantu hamwe, mbese ari kure. Ugomba gufata umwanya ukahamagara umubyeyi wawe, ugafata umwanya ukaganira n'umwana wawe. Ari ababyeyi benshi bashora amafaranga ku bana babo, bakabagurira ibintu bihenze, bakabagurira imyenda ihambaye, bakabashira mu mashuri ahambaye. Ni byiza, utanyumva nabi, nanjye nibyo nifuriza abana banjye, nanjye nibyo nkora, nibyo
maranira gukora ariko iyo utamuhaye umwanya ushobora gusanga atakira umwana wawe iyo wamubibye mu amafaranga na amafaranga uzamusarura kuko ntabwo umuntu abiba imyembe ngo asarure ivoka cyangwa se asarure ironji icyo wabibye n'icyo usarura n'umubibaho amafaranga uzasarura amafaranga nawe azaza kugusura aguhereze ku ifaranga ariko ntabwo azaguhereza ku mwanya abana bacu bakenyeye umwanya Imana idufashe cyane ari n'abashakanye batandukanye bagikundanye rwose ariko kubera ko baburanye umwanya akazi kakagutwara ibi aba inshuti zikagutwara imiryango ikakutwara ukamera nkaho utashatse ukaburira umwanya wo mwashakanye ugasanga ntabwo akira umugore wawe ntabwo akira umugabo wawe kubera iki umwanya ubushuti bwose imibanire yose yo muri iyi si iyo utashoyemo umwanya ibipfa busa no kumana nuko Imana tuyishoraho umwanya iyo wayishoyemo umwanya ubonamo umusaruro ukomeye rero ikintu cya mbere tubona iyo tugeze mu kubaho kw'Imana ni ukumeneka ni umutima umenetse Imana idushoboze Imana idufashe cyane iri jambo y'umutima umenetse abantu benshi bayifata mu buryo bayitekereza iyo batekereze kugira umutima umenetse batekereza gusa abanyabyaha n'abantu bashaka kwihana n'abantu bagikizwa bushasha ariko reka nkubwire umutima umenetse tuwukenera igihe cyose muri urugendo rujya mu ijuru igihe cyose dukenera kumenekera imbere y'Imana Ese kumeneka imbere y'Imana niki? Kumeneka imbere y'Imana ni ukumva yuko mu mutima wawe uhora ukeneye Imana. Ni rya jambo Yesu yavuze ngo ahirwa abakene mu mitima. Ni umuntu uhora akeneye Imana. Ni umuntu uhora afite inzara n'inyota. Yu akumva ko Mana ndagukeneye. Mana nubwo ndi umukozi w'Imana nubwo nshumbyira itorero ntabwo nishigikirije theoloji nize ntabwo nishigikirije amasengesho menshi nsenga ariko ndagukeneye utabanye nanjye ntabwo ubu bwoko nabushobora uru rugo wampaye utabanye nanjye ntabwo nabushobora ukabyuka nijoro ukavuga ngo Mana mfasha kurera aba bana wowe utamfashije wowe utambaye bugufi wowe utashoboye boje mami ntabwo nabisho uhora umva kukeneye Imana Imana idufashe cyane kandi Imana idushoboze cyane ari abantu benshi cyane ari umuntu wavuze ngo umurengwe wica kimwe n'inzara umurengwe wica nk'inzara ngo umuntu abahazi umurengwe ni ukuvuga yuko Yesu niwe wabivuze neza aravuga ngo asobanura wa mugani w'umubibyi aravuga ngo imbuto zimwe zaguye ku mahwa agiye gusobanura amahwa aravuga ngo amahwa ashobora kuba ari ibibazo amahwa unyumve neza aho hantu amahwa ashobora kuba ari ibibazo kimwe n'ibisubizo byose biragusha Imana idufashe cyane ari giye usenga ukabwira ngo Mana umvane ku cyamvu untabare umpindurire amateka ariko hamwe no gusenga ibyo ngibyo gusaba Imana iguhe umutima umenetse umutima ubasha kujera imigisha ari abantu benshi cyane bagushwe n'imigisha umutima umenetse ni umutima uhora ukenera Imana ukavuga ngo Mana ntabwo nshoboye ku bwanjye sinashobora uru rugo sinarushobora aba bana kubarera sinabashobora iyi business kuyiyobora sinayishobora ariko wowe mwama ndagukeneye aba bantu iri torero iyi ministeri wampaye ntabwo ku bwanjye nabishobora guhora dukeneye Imana niko kugira umutima umenetse abakozi b'Imana benshi bishwe no kwirara bishwe no kumva ko bagezeyo ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo wirinde wowe wumva ko uhagaze irinde utagwa wowe wumva ko uhagaze Imana idufashe cyane gutunga wa mutima umenetse ni ukumenya yuko Mana ndagukeneye
ibyubahiro bishya abantu benshi cyane. Abantu bashobora kukurata, bashobora kugushira hejuru, bashobora kukogeza, ariko umuntu ufite umutima umenetse ahora ateza amatwi akavuga ngo Mana ese niki wowe umvugaho? Yego abantu banshize hejuru, yego abantu. Ese nawe nuko unukushima? Ese nawe uranshima cyangwa urangaya? Umuntu ufite umutima umenetse ahora ategeye Imana amatwi. Ahora ategeye Imana amatwi, yego akumva ibyo abantu bavuga ariko nabitindeho akavuga ngo Mana ijwi ryawe rindutira yandi majwi yose. Akavuga ngo Mana ijwi ryawe rindutira yandi majwi yose. Mana ese abantu ko banshimye wowe nawe nuko? Ese nawe urimo kunshima bimeze gute? Akahora ateze amatwi ashaka kumva icyo Imana imuvugaho, ashaka kumva niba Imana imushima cyangwa se niba Imana imugaya. Imana yakunze umutima wari muri Dawidi cyane. Imana yaravuze ngo mbonye umuntu ufite umutima nk'uwashaka. Kubera iki? Kubera ko Dawidi yarafite umutima umenetse cyane. Dawidi yaranzira aravuga ngo ndondora Mana umenye. Ndondora umenye. Umenye ibinyihishemo. Umenye ibindimo. Mose ijambo ry'Imana iravuga ngo yari umuntu uca bugufi. Uca bugufi cyane kurusha abari mu isi bose. Ariko Mose ageze hariya abisirayeli bamaze kwitotomba, babuze amazi, bamaze kwigira nabi, bitotombye bashaka kumwica. Imana iramubwira ngo genda ubwire ruriya rutare, uvugishe ruriya rutare. Mose arangije aragenda, aho kugira ngo avugishe rutare amenagura amabuye. Amabuye y'amategeko icumi aragenda akubita urutare, bituma Imana ivuga ngo ibyo birahagije. Ntabwo ukinjiye muri Kanani, ibyo birabaye. Ntabwo ukinjiye muri Kanani kimwe n'abandi bose, urapfira muri ubu butayu, ntabwo ugerayo. We na Aroni bose bapfira mu butayu. Kubera iki? Kubera kutagira umutima umenetse, kubera kugira umujinya. Kubera iki? Agwa aho ngaho, agwa mu butayu. Ariko Dawidi yarafite umutima umenetse, ukunda kubwira Mana ndondora, murika ataboneka, aho ibyaha biri ugende uhamurike, uhamenye mu bwihisho bw'isumba byose, niho tumenya uko turi ko mu by'ukuri. Ese ninde wari uzi ko Dawidi wari umushumba wakoze ibintu by'ubutware, ari butinyuke gusambana n'umugore w'abandi, akanica umugabo w'abandi hejuru y'umugore we? Ariko Dawidi yaravuze ngo ndondora umenye ibiri mu mutima wanjye, umurika hatabona. Icyo nicyo, iyo tugeze mu muco w'Imana, Imana itimurika mu mwijima, tugahita tubona ibitatunganye muri twebwe. Imana idufashe cyane. Urumva iyo uri mu nzu harimo umwijima, ntabwo ushobora kumenya ahatakubuye. Ubona byose bimeze neza kubera ko hari umwijima. Nubwo haba ameza ayanduye, nubwo haba hadakubuye, hadakoropye, ntabwo ushobora kubimenya. Ariko iyo ucanye itara nibwo umenya ngo hano hari mwanda, hano hakeneye gukuburwa, hano hakeneye gukoropwa, hano hakeneye guhanagurwa, hano hakeneye kozwa. Iyo twegereye umucyo w'Imana mu bwihisho bw'isumba byose, duhita tumenya ibiri muri twebwe. Uyu munsi uri umwana mwiza. Uyu munsi hari ibintu biri mu mutima wawe utazi. Umuntu tumenya ko akijijwe, Imana imuhaye ifaranga. Uyu munsi ushobora kuba nta faranga ufite, uritonze ukubaha abantu kubera ko nta faranga ufite. Tuzamenya umutima wawe uyu munsi. Imana niguha miliyoni ukahita usuzugura ba bantu bose bavuka imbere yawe, ukahita ubona ko ari ubusa, cyangwa se ba bandi muturanye kubera ko waguze imodoka, ukahita ubona ariko Dawidi yavuze ngo ndondora umenye.
ugatinya kugatuka umuntu ungana na mama wawe kubera iki kubera ko kubera ko warangije amashuri kubera ko wabonye iyo diplome imana idufashe cyane ariko tujye tubwira imana ngo ndondora umenye abagabo benshi imana ntabwo ibaha amafaranga kuko imana izi mitima yabo imana izi uko benu yunguye muhaye ku ifaranga iferi ya mbere ni gufata uwundi mugore Imana ikamureba ikamuhoza kumano ikamuhoza ku ifaranga mbese ntashobora kuburara nashobora kubwirirwa nashobora kubura ayo kwishura inzu nashobora kubura ayo kwishura minerva ariko yayanda tubutse yayandi wumva ko uwisanzuye ifaranga nyafaranga Imana nishobora kuyigwa kubera iki ndondora umenye umenye ibiri ku mutima wawe Gubwira Imana iyo tugeze mu bwihisho bw'isumba byose Imana umucyo w'Imana uyitumurika ahantu hose uyitumurika hatabona uyikayitubona uyu munsi uciye bugufi nuko utarashaka uracyari wanyu uciye bugufi uyu munsi bakwambika impeta bagushire mu rugo abakozi ni abatarashaka mungana abo wasize batarashaka tuzamenya yuko uyu munsi byashoboka kukiciye bugufi kuba kutarabyara numara kubyara ukavuga ngo bari bose bari he babandi bamvugaga bari he na ugatangira ukabatuka ugatuka abantu bakuruta ugatuka abantu bangana n'ababyeyi bawe ukubaha ukabantu bose kubera iki kubera ko uyu munsi wagize agaciro kubera ko uyu munsi wabonye diplome kubera ko uyu munsi wabonye ya promotion ukabuga babandi bose bakandamizaga mu kazi barihe ngo mbereke mbarihe ngo ubwibone dufite ari gihe tutamenya ko tubufite kubera ko tutaragera mu bwihisho ngo umucyo w'Imana turasire kugira ngo umucyo w'Imana turasire tumenye umitima yacu kwiteye Imana idufashe cyane kandi Imana idushoboze cyane umucyo w'Imana tubeho umucyo w'Imana umurika hatabona umucyo w'Imana uvugute muririmbye yabivuze neza ngo vuguta ukureho aho inkamba zose zimveho anyuma umpindure icyuma cyawe umpindure icyuma cyawe ntabwo Imana izaguhindura icyuma cyayo utarakuraho ikamba mu bwihisho bw'isumba byose niho tubona inkamba aho ziherereye kuko iyo twegereye Imana yihisha mu mucyo nuko ijambo ry'Imana rivuga Imana ijya yihisha bikagusaba kuyishaka kandi ibyo bisaba umwanya ntabwo bisaba kugerayo kwikozaho gato ukayituvayo oya bisaba gutindayo bisaba kugerayo ugaturayo ukagumayo hanyuma ugatindayo iyo utinzeyo umucyo w'Imana urakurasira kandi iyo umucyo w'Imana ukurasiye ikintu cya mbere uhita ubona ukuntu umeze uhita ubona ahantu hatagenda uhita ubona ahantu mu mutima wawe huzuye ubwibone uhita ubona mu mutima wawe ahantu huzuye uburiganya ahantu huzuye kwikunda ahantu huzuye Imana idufashe cyane kandi Imana idushoboze reka tudatinze dusenga Uwiteka Imana uyu munsi twese dusenge tuvuga uti mwami murika hatabona aho ibyaha biri ndondora umenye nibyo nibwira ari giye abantu batamenye ibyo wibwira ariko Imana yo izi ibyo wibwira ari giye abantu bakureba bakakubona rwose uri umwana mwiza nta kibazo cyawe uri umurokore ariko Imana yo yakureba ikakubona uri umusambanyi kuko Yesu yavanye ubusambanyi kuri level yo kuyikora gusa akayivana kuri level yo kubivuga waruzi yuko umuntu ashobora gusambana mu magambo ari umuntu wicara bakavuga amagambo iteye isoni bakavuga kandi imbere y'Imana baba barangije gusambana ntabwo aba yasambanye mu bifatika cyangwa mu bikorwa ariko mu magambo aba yasambanye Yesu rero yavanye gusambana ku rwego rwa
ku rwego rw'amagambo, ku rwego rwo kubikora, ayigereza ku rwego rw'amagambo, ayivana no ku rwego rwo gusambana mu magambo, ayishyira ku rwego rwo gusambana mu bitekerezo. Ariko ijambo ry'Imana rituvugira ngo umenya ibyo nibwira. Imana igimenye ibyo twibwira. Imana ishimwe cyane. Abantu bashobora kukubona uri umwana mwiza, ariko Imana ikubona nk'umwicanyi. Kubera iki? Kubera ko wanga mwene so, kubera ko ufite ishari mwene so. Imana ikakubona nk'umwicanyi. Imana idufashe cyane. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ndondora umenye. Umenye ibyo nibwira. Iyo tugeze mu bwihisho bw'isumba byose, ikintu cya mbere kitubaho nuko umucyo w'Imana turasira. Kandi iyo umucyo w'Imana urasi ahatabona ahita habona. Ibintu bihishe mu mitima yacu bihita bigaragara. Imana idufashe cyane. Dusenge Imana tubwire ngo Mana, uyu munsi ndondora umenye, umishurire ibindimo bitakunezeza mu izina rya Yesu. Mwami turagusenzubane natwe, udushoboze, uduhishurire aho Mwami umucyo utagera. Kandi Mwami uvugane n'imitima yacu, utumurikire, uduhishurire ibyo twibwira byose bitakunezeza kandi bitagushimisha. Ni mu izina rya Yesu dusenze. Amina.